Jya koga. Nagende bwe bureke gatoya. Muzi ikibazo nandi kubona cyugarije isi ni abagabo bo muri iyi minsi. Biratangaje kubona umugabo guhera ku mugabo w'imyaka 20 kugeza kuri za 80 na atazi gutyaza, kandi insyo zuzuye mu gihugu. Ubu guca amakora inkota mu rwubati, ukagera ugapfukama inyuma y'urusyo, ukagenda hariya ku rusyo haba ku mpande haba humagaye, simbihakana, ariko gufata inkota yawe ukayisohororamo ukajya ugenda urambikaho, warambika washinga, ariko ukajya ugenda ukoza ku rwubati, ku rutyazo utyazo unyeranyereza, byamara kukuyobera neza neza inkota yumagaye yacitse ibisebe, nuhita ukoza mu tuzi tuba turi munsi y'ityazo ugakubita, nihita itata, nuhita ucomokoramo ukayisubiza mu rwubati. Ariko mwagiye mureka. Kugira ngo ugere ku nzozi zawe nicyo uzakora. Nzagendera ku gare. Uzagendera ku gare? Ujya hehe? Ku nzozi zanjye. Bucu. Bucu. Ni ibiki? Ubwo urimo biki? Ndi gusetsa ingufuri. Gusetsa ingufuri. Wisetsa se ko babanza bagasobamo, hangiza ugashyiramo akagufuri, gutyo ni ukwisetsa. Baje bavuga ngo abajura baje kwiba baje basetsa ingufuri. Nyine kwisetsa. None ndakubwiye ko basetsa ingufuri gutyo. Ntabwo numvise ngo abajura baje kwiba baje basetsa ingufuri. Noneho uri kuyikirigita. Kwisetsa. Ngaho yisetsa. Uri nawe rero ni ingege. Ngaho yisetsa nyine. Oya gasura umushiti wanjye se ko kwigira nkaho aribwo duhuye, kandi ntabwo ari ubwa mbere duhuye sister, sibyo se? None se ndagukunda yego. Ko nakubwiye ngo ugabanye kunywa inzoga, ujye unywa gakeya, ko abana ntabwo bishoboka. Ndabyumva. Ni gute bidashoboka? Byarananiye cyane kubeshya. Byakunanije iki? Byananireshye. Urarya se basi? Kurya. Twatetse ndarya. Sibyo? Amafaranga ukayiguriramo amakayoga. Nakubwiye ngo ugabanye basi ujye ufata kamwe ku munsi. Ese ko byananiye ntabigenze gute? Ese ushaka kuzapfa se? Yewe. Mana mfasha. Nakubeshye n'imbere y'Imana. Nakubeshye n'imbere y'Imana. Yewe. Ntacyo hasi niba zimenyereyeho. Yewe, urumva ubuzima bwanjye ukuntu buteye. Iyo ntikintu cyanduma. Iyo cyanduma yewe. Ushobora gukunda abanyarwanda cyane. Ntabwo zakuruma. Uzi ukuntu zihuta cyane. Bigiye gutuma ngenda ndeba inyuma. Utumye zinduma. Ntabwo zakuruma. Ntabwo ndi kumva abantu bari guhwihwisanya igihe mvukana ari namba yose. Bakubwira ngo ubyuke uvuke wambaye imyenda. None ubwo mwari mwabuze n'igihumbi cyo kungurira agakabutura nkavuka nambaye. Mbese kuva aho wari wabera agije wiga? Yiga ariko barafunga. Barakwigishije ngo abana bavuka bambaye imyenda. None ubwo igihe mvuka abantu bose bari kunshungera n'ababyeyi bose. Nambaye ubusa. Wambaye. Kasi Karayibu. Kanasipu Karayibu urwo rurimi. Urwo rurimi izo ndimi arega nakunze kuba umunyarwanda, ahari ni nakunze kuba umunyarwanda. Kanda sipu Karayibu ko numva urwo undushura indimi nyinshi mbega. Kanda si Karayibu menye izindi ndimi bya sabu kanda kanda aha biba bikomeye ntibiba byoroshye no kwirira ubuzima nyine. Ngewe nzamuhindura ndabizi. Sheri uwo muhungu mu myaka 20 hafi 30 afite aba ex benshi, yahuye na benshi. Utarashoboye kumuhindura Yamwongereye ku mico mibi. Andi magambo, afite cocktail y'imico mibi yavanye ahantu henshi. None se ikibazo, afite akahe gashya kazamuhindura? Ibintu biroroshye: uramwakira uko ari cyangwa umudoreze twebwe dushoboye kumwihanganira. Ya, icyo cyizere cyo kumuhindura nta gihari. Thank you. Ni iyihe nama wagira Nzovu? Si umuntu umwana angira inama. None se ntabwo wayumva se? Ntabwo wayumva, Nzovu? Hmm? Ntabwo wayumva nyikugiriye cyangwa? Ndi mu kiganiro, uretse mu kanya uri kwa Inosa. Sawa, ihangane nk'iminota nk'ingahe. Uzi impamvu? Nta mafaranga mfite kuri telefoni, niyo afite mu mufuka. Umva ma Inosa, Inosa, ndi mu kiganiro, nta mafaranga mfite kuri telefoni, mfite mu ntoki. Mumpere ngo si isukari bakeneye n'ifu y'igikoma bamere, nimara kuva mu kiganiro ndahita nyakohereza, ariko ntibarenze 1000. Mumpere nk'inusu, inusu y'ifu y'igikoma n'inusu y'isukari. Ibyo ukunda biragaragara, ariko imyaka iranjyanye. Sinishoboreye ngo nza kurya k'inyuma nyamba. Make it simple, urananiwe. Sha, ntago nananirwa uwo ego koma ye hey. Dore. Mungu wangu. Umunyenga uzi usesera. Ni ikikora iki? Mu mashuka. Nyine nikora iki? Ntukibyuka. Amasaha 9. Mungu wangu, rero mfasha negereyo. Kibyuka. Amasaha 9. 12. Ukora iki, Kirama? Ukora iki? Gucuranga. Uzi gucuranga? Kuririmba iwawe byarananiye, none ntabwo gucuranga byananira. Ese ushaka gucuranga? Kubita umunyereza Mariya zenguruka. Bansobanurire ibyo wowe n'uriya mukobwa, ibyo mwirirwamo n'uriya mukobwa. Ndabikeneye ko baherekera babe bambwira bati uriya mugabo wawe aba ari kumwe n'uriya mugabo. Nshaka kumenya icyo upanga nawe rero njye birambangamiye. Ubu ngubu usigaye utaha bwije kandi najya gutaha hakiri kare. Twaherekera urukundo twaducuruza urwo tugifitanye. None rero nshaka umbwize ukuri jyawe icyo wowe n'uriya mukobwa mupanga. Ndabishaka rwose, ndabikeneye. Mugabo niko wa mugabo, wowe ubwawe iyo uririmba bomba bitaguteye ikibazo? Nta kibazo mba mfite. Nta kibazo mba mfite. Ngaho ongera uturi imbere ka korasi gato k'indirimbo yawe. Inyikirizo. Numva no guhora iruhande, numva amara iruhande. Kabisa.